kuko nta cyizere leta iba igifitiye. Kubera Imana hari ikihindura mu buzima, umuntu akibona mu bindi bintu atarazi. Ati gute rero? Satani arigiye gushira mu muyobe ukawugenderaho, ariko Imana ikakugarura mu mucyo. Nanone rero nongeye kubasuhuza babwira yuko ibyo navuze ari ukuri, ahubwo ngabatangariza yuko uwo ari we wese uwo twakoranye nk'ubwo buzima yahinduka, nawe akajya arajya gusenga Imana ikareba ukuntu yamufasha, kubera ko guhinduka biri mu mutima we. Yegeye Imana nta cyabura bushoboka. Kukubwira abandi gusenga, wowe urasenga? Rimwe na rimwe njyayo, kubera ko hari igihe rimwe na rimwe njya mbura umwanya, kubera yuko ni ubuzima nyine, kubera akazi. Ariko gusenga burya buri muntu wese agomba gusenga mu mutima we, si ngombwa ngo ajye mu rusengero ariko. Ese ubura umwanya wo gusenga gute? Gusenga ndasenga kuko iyo ngiye no kuryama ndasenga ngahimbaza Imana, ngavuga ati Imana hari aho wamvanye, hari n'aho ngejeje. Usengera he Musabira? Ni ukuvuga ngo idini iryo ari ryo ryose nazisengeramo, kubera yuko idini rya mbere ni umutima. Aho ariho hose wajyayo gusenga? Nasenga pe. Wemera Imana? Imana ndayemera kuko ari aho yamvanye, ari n'aho ngejeje. None se ugereranyije ari Imana na Satani, ni iki gifite imbaraga ku muntu? Imana ifite ingufu kubera yuko Imana niyo yaturemye. Satani nayo ifite izindi ngufu zayo ziri mu muyobe, mu mwijima, ku buryo agukoresha nyine mu buryo bwo kugira ngo wigomore ku Mana, ariko Imana hari icyo yahishe Satani. Kandi nawe wari warayigumuye? Nari narigumuye, narigize umusinzi, narigize igisambo, gutukana, gusambana, mbese ni byinshi cyane, ntabwo nabisobanura none aha ngaha ngo. Numva wari mu buzima busa n'umwijima muri icyo gihe. Hari abakumva uri kuvuga bakavuga ati ese n'ubundi yahindutse iki ko tubona nta kidasanzwe? Narahindutse kubera yuko ababizi bo barabizi, kubera yuko 5 kuri 5 turirigwana, babona aho nirigwa, babona ibikorwa mba ndimo. Abatabizi n'uwenda nabakura, ariko nabo bamaze kubimenya kuko ngewe Musabira narahindutse pe. Ubu umuntu yagusigira amafaranga iruhande rwawe akakwizera ntuyajyane? Neza cyane, kubera yuko ngewe ubu ngubu ibintu byo gukorakozwa nabivuyemo cyane. Navuye mu mwijima njya mu rumuri rw'Uwiteka Imana. Musabira, udasibye gukora mu mufuka, hari ikindi waba warakoze kirenza? Nta kindi nigeze ngora buretse gukora mu mufuka no gusambana no kunywa inzoga. Nta kindi. Abantu benshi batinya gutanga ubuhamya bwabo, bakavuga bati hatagira umuntu uzabibona cyangwa ngo abyumve abe yadufataho ijambo. Wowe nizeye imbaraga zigutera kwemera ko ari igisambo kandi ukaba uri mu nzira zo kubireka? Ngiye kubera yuko iyo urwaye indwara ukayikira urayirata, kuko iyo ugiye no kwa muganga ntubwire muganga ati muganga ndwaye aha, muganga ntabwo yamenya ngo urwaye iki. Ariko iyo ukivuze muganga areba ukuntu yagira ute yakuvura. Izihe ngaruka ziba mu kwiba? Ingaruka zibamo ni ugufungwa, gukubitwa, mbese ni ugukubitwa cyane no gufungwa no kwangana n'abaturage. Urumva ni ikibazo kutagirirwa icyizere. Waba warigeze ukubitwa inkoni nyinshi se? Hari umunsi wibuka waba warigeze ukubitwa inkoni nyinshi kubera kwiba? Nigeze kuzikubitwa hafi nka 200. Inkoni 200 se warazikubiswe urahaguruka uragenda? Neza cyane, usima iranyunga neza cyane. Sima yunga umuntu gute? Neza cyane, kuko iyo ufunzwe baragukubita, sima ikakunga, kubera yuko uba uryamye kuri sima, za nkoni zigendaga zigira ute, sima ikunga mpaka za nkoni zose zishize mu mubiri. Yego ziva ku mubiri, ntabwo ziva mu mubiri, ariko ku ruhu zivaho, ariko mo ndani urukumva waba warashize. Izihe nshuro wibuka warafunzwe warigeze gufungwa? Negeze gufungwa i Nyabishongo amezi 6. Muri Kanama ho ndanazibara rwose. Ntawe washobora kuzibara? Kubera yuko igiko cya giti batemye ngira kigashikuka buhoro buhoro, n'ukuntu navuye mu ibyo byose ndi gukubwira. Nzi ko nabivamo, ariko kubera Imana, zino sanda kuvuga kubera Imana.
ubu se twizere ko hari igihe kizagira n'iryo cupa rimwe naryo ukarivaho. neza cyane rwose.